ashinzwe kuyobora umukino. Ndabona umunyamakuru wita Madarubindi atangiye guhumekera mu kwa Madarubindi utanze iki gikorwa ni ikigo cyitwa Duhumurizanye Iwacu Rwanda. Duhumurizanye Iwacu Rwanda ni ikigo gikuru gishinzwe gutera imikino ngingiyi. Bifuje ko umurenge wa Sasamana urubyiruko rwangaho mushobora kuba byasunika. Madarubindi ndamubona nawe wanyuma. Madarubindi ndi kugusana ndi tayari. Madarubindi zikoraho urambwira mudasubira inama kuza kurushanwa urambwira umuntu babasha muri abakinnyi b'umupira dore umuntu ukubajijisha kandi akabantuza kabandugura ariko akwibona muri bari mobi mubakije mobi barabasiga umuntu babasha muri abakinnyi b'umupira dore umuntu ukubajijisha kandi akabantuza kabandugura ariko akwibona muri bari mobi mubakije mobi barabasiga anyuguza utuntu kutuko n'amabuno gake gake mundu ugenda uryaho. Ni Madarubindi shira imyuka utangaza isoni. Uyu muhungu ukoshwe rutoke nawe rwose ari kugenda kambakamba no gusomaho. Manzi usomeho sha utazatuma nogeze amacenari. Manzi usomeho rwose. Ahangaha umufana azanyaga akayoga kengetse neza. Kakandi ni akayoga mukuru kw'Imana. Umuhungu aragasomye. Icyo gitambaro witeze se wakigure ni kuri Panama cyangwa ni Kamarizo cyangwa Manyiginya. Ugira ngo bamaze iminsi barya Manyiginya yani. Haya aba bahungu ugira ngo bamaze iminsi barya Manyiginya. Bisaba imyitozo no kuba ibi yabiranze no kumusukira kumupupera amazi muzane amazi. Ibi narakubwe ngo bisaba imyitozo. Waramupupe munga baguye hasi rwose arikaraga abayingana muzajya naza bakoraho mwokwiruka sije haya ufite igikapu cya Madarubindi. Ibintu ntabwo Steve wa kabiri akababaye wa Yesu rwose ni wowe wari mu kigero kabiri. Hari utuzaji kama reka turebe aracakamakamba sha bimyaya sheni myuka sha nawe. Haya ntabwo byose ibi bintu ntabwo turabishe habe namba yitwa Jibari umuhungu wa Tesi. Umusaza Tesi niba ari hano nawe reka tumapepe umuhungu rwose yegukanye umwanya wa gatatu. Akuye mu yambara bwati ibi si byacu ibi si byacu. Yewe umunyamakuru ukomeje kumva kuri microphone bakunze kwita Jose Mourinho Felix Maria niko nitwa